ari mu mwuka buriya wasanga ari cyo mwuka yamubwira Nshire mu gituza cyawe nabivuze be kimenyetso beno kukuboko kwawe kukurukundo rukomeye nk'urupfu Nshire mu gituza cyawe ikimenyetso beno kukuboko kwawe kukurukundo rukomeye nk'urupfu Nshire mu gituza cyawe samporo mbe ikimenyetso beno kukuboko kwawe kukurukundo rukomeye urukundo rubabarira byose rukihanganira byose Jamporo wenda gukunda kugeza Yesu agarutse Nshire mu gituza cyawe mbe ikimenyetso gagishiraho ikagikomeza igahindura amateka y'umuntu agahinduka Jeanne wo ku rusengero ashobora kuba Jeanne wo kwa Jean Paul Amen Ingoma yawe niyogere ni abana b'abantu ya roje Haleluya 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 Haleluya. Munza rikomeye kwambara ubusa urara hanze Jean Paul ndumva ntacyo biri bugutware n'imbeho Kristo Yesu kuko ari wowe wabayoboye kwa wagejeje hano amahoro kubwi neza yawe n'urukundo rwawe wakira ya mashimwe tuyakusanyirije hamwe
tugushimira ushirwe hejuru uhabwe icyubahiro n'ikuzo n'ibyawe iteka udufashe muri gahunda nziza waduteguriye ibi byose wari ubifite muri gahunda yawe ibi birori wari ubizi twebwe tutarabimenya nyamara wowe kuko ari wowe utegeka byose watunganya byose wari ubifite mana turagushimiye cyane ko gahunda zawe ari nziza kuri twebwe abantu ushimiye uyu munsi w'ibi birori byiza uduteguriye dufashe twese muri gahunda ufashe umuntu wese ufite ijambo ahangaha kugira icyo avuga natwe twese twateraniye ahangaha uduhane umugisha nabera bose tangirane natwe ibirori bye gusoza hamwe natwe ibi byose turabigushimira kuko ni wowe dukesha byose bidufashamo tubyambaje Imana tubishimira mu izina ry'umukiza wacu Yesu amen. Bashyitsi bahire murakoze kutugenderera no kudusanga muri umwanya mwiza wo gushimira Imana. Hanyuma rero mubyeyi ngira ngo abashyitsi bahageze ndibwira ko umwanya wo kubakira ari uwanyu, icyo mwari mwambwiye kwari kubereka ibyicaro no kubaha ikaze, ariko umwanya wo kubakira kandi ni uwanyu. Michel Kayihura muduhaye ikaze kandi ntabwo wisanga ahubwo uje dusanga sabe rero nyiramwiza nyegere tukwakire icyari mu ruhande rwacu ntabwo urukoma ureho urukoma ntibisimanire zerekere icyaka kuko burya ngo cyo ntagari ubukisha kuko gipfa ari uko nyiracyo iyo kije bukijyana nyiracyo kijyana nyiracyo kandi turacyagukeneye reka rero dusirike icyaka ureho urukoma. Nyore siko mudusanze mu mashimwe namwe mu muryango muturutseho ni mu mashimwe rwose cyane nawe gusa inkuru yaho baje batuze ni kwakeye nyora ko bakeye ariko bya kari ku mutima ngo ugasesekara ku munwa yo ku munwa kare yo nabyo si watu muwazi nzi ko duhora mu busengero cyenda abana batsinze neza abana batsinze turagushimiye Mana, tugushimiye umunsi w'ibyishimo watugeneye uyu munsi wa none. Uwiteka wabanye natwe mu byishimo byacu, waduhaye n'abashyitsi rero b'umugisha, turanezerewe. Mwami tugushimiye ibyo kurya n'ibyo kunywa biri buboneke hano hantu Yesu bitunganye, natwe tugiye kubifungura Mana bitera imbaraga zo kugukorera. Buri wese agubwe neza ari hano hantu mu izina ryawe Yesu urakoze. Mbere ya mbere urakagira Imana iyo mwadutumiye cyangwa natwe twabatumiye ntabwo tugenda imbukubuku, tuza twitabira igitaramo kandi tuzanywe no gutarama ariko dufite n'icyo dutaramiraho. Niyo mpamvu rero nari naje mvuye mu muryango wa Burejya nzanye intwererano yo kugira ngo dutaramireho. Wayakira rero intwererano ye tugatarama tukaganira, hanyuma ariko nanone nubwo mfite ubutumwa bwa Burejya wo kwitabira igitaramo mwadutumiyemo, hari mfite n'irindi jambo yendaga kuza kubagezaho, ariko murebye kuri gahunda zanyu mugasanga ntacyo bibabangamiraho mwaza ku reka mbe nka Yezu wavuze ati mujye mukora ibyo munyibuka nanjye mujye mutarama ariko mwibuka kuko ndi hano. Urakoze wikiriza imisango yawe ikubwiye twari turi mu gitaramo kidusanzemo, ariko kandi burya inshuti ntago uyishyira mu ngingo z'ibindi,
ku cyifuzo cyawe se urumva twagushyira mu ngingo z'ibindi cyangwa tukwigize hafi izindi twe tuzirengagije ku bwanjye buryo guhane ukugenera ku bwanjye mushyize n'imbere nakwishima rero wampaye ubuki barambwira ati ijambo ujya kuvuga ko ari ijambo rikomeye uze kubanza uture ubuki maze ubone kurivuga none franzima ndagutunga byaye nagira ngo unyakirire ubuki reka babahungu mbone kukubwira reka babahungu banje baze kuko ugira uti ni ryo kuvugiraho ijambo reka babanze bakureho urugo rukoma bazana udukenye hariya noneho twumve ko inyenga ari imwe nidusanga ubwo buki wabuvugiraho ijambo urakomereza ariko nidusanga tabuvugiraho ijambo uragenda banze urebe ubundi ntabwo nakagize karekare turabimenya kabanze ubuki rwose narinziko wowe watura umuntu w'icyubahiro ubuki ukabushyira ukabushyira bajya bavuga ngo ntawushyira ntawushyira ahabi aheza aheza ndabimenya nzukizi wacu ntabwo zahozeho zihova rwose hari nubwo ntabikora niyo najya kubikora sinabikora nje kwa nyabyere nabyingoma banza umuhere ndakubwiye niyo byakorwa nanjye wenda nkabona nandura ingeso mbi nubwo ntazandura ereza uburenganzira reka sogongera usome kuko niwe nayituye usome yengiye gusogongera sogongera ko mbanza nta cyizere bifitiye urongeye kandi rero siyo biryoshye ubigenze ute ko nawe ubukunze iyo uryohe urongeye nawe urambwira nimba utongeye namenya ko utaryohewe nanjye ngomba kongera kugira ngo mbanze numve ko inyenga ari imwe ariko ndumva buno buki wabuvugiraho ijambo mushime de tuzanywe n'urukundo mu muryango wa Byingoma na Nyabyenda tuzanywe n'urukundo rusanzwe ruranga imiryango yacu twembi ari umuryango wa Buregera n'uwa Byingoma dusanzwe dusobetse amaboko kandi dusabanye dusobetse urukundo nk'uko ubizi rero wamfura we mu minsi ishize uzi ko twaje mu muryango wanyu tuza turi bakeya ariko beza tubasanga muri bakeya ariko beza mu by'ukuri twaraganiye mutubwira ko umuryango wanyu ari mugari natwe tubabwira ko ari mugari ko twaje ku mpamvu zitatuma tuzana umuryango mugari cyangwa se nawe ngo tubabwire mutumire imiryango migari tuza rero tuzanywe n'urukundo tuzana tuzanywe no gusaba irembo tugeze aha rero tubasaba irembo ry'umugeni ryinjira inka rigasohoka umugeni mutubwira rero ko umuco w'ikinyarwanda kandi bisanzwe koko ko nta muntu w'imana irembo nahanswe umuryango wanyu twari dusanzwe tuyizeye ko ari umuryango ugira neza kandi dusanzwe dusubitse amaboko dusanzwe twuzuzanya mutwemerera rero irembo tuvuga ngo nta muntu w'imana nta muryango w'imana irembo kandi umuryango wacu ugira ubuntu nta nubwo twakwiha imana irembo ndakubwira ntari kubyo ari byose nange ibyo nari nsanzwe mbizi niyo mpamvu naje kurisaba ahangaha ndetse mubwira ko umbwira ko umuryango wanyu usanzwe ugira ubuntu ariko n'ejo hashobora kugira undi muntu uza agasaba irembo mu karimo ndetse mubwira ko hari n'undi wari uhavuye nihagira naramuka ntanze akagaruka ngiye gukererwa
mutazavuga ko ntazavuga ko mwampemukiye nutinda uzavuga ko twagutabye mu nama kuko umuryango wacu ugira ubuntu uzasabire mu ry'umugeni tuzaritangana nta kindi ariko munsaba imfatarembo ndayitanga kugira ngo nzagaruke mfite icyo nishyigikirijeho ariko nanone babwira ko nubwo mbizeye bwose ariko umugabo uvuye aho ngaho usanzwe muzi ariko yabaye yitwa Sendataze babwira ko impamvu rero agenda ntagaruke vuba ariko ibitoki byo bihora inzuki ze ntago zihova cyane zitsinda guhova ndavuga ntari kugiye nzabanguka kuko nasize ibitoki byanjye bikomeye nzazana umutobe nzazana ubuki nze gusaba umugeni kandi uwo ngo ntazantanga kuko ibitoki bye ntago byari byakomera ahora atazi iteka agiye gufata irembo asiga avuze ngo azagaruka kubera ko ahora ababwira ngo niyo mpamvu yitwa Sendataze babwira ko nzagaruka vuba rero nzabanguka kandi ntazatinda rero nubwo mvuje nigiye hejuru ariko ntabwo wambujije nuko wari wavuze uti wa uciye akabugiri kandi mvuge nigiye hejuru nta kibazo mfura zima rero nyagutunga ubyaye twari dutaramye iwacu mu muryango wo kwa Buregeya tuganira turi mu gitaramo nk'uko kijyamo nyuma dufite umuryango wacu kwa Buregeya dufite umuhungu witwa Dushimimana Jean Paul yari acyuye inka nubwo yize kaminuza ariko iyo yaje mu kiruhuko cyangwa ku wa gatandatu bavuye mu kazi akunda inka cyane araza akajya mu nka akajya kuziragira akazishokera akazidahirira nuko rero ageze amaze gucyura inka zihumuje zihumuje araza turamubwira tutambuka usome ku nzoga ku mutobe twari dutaramye ku buki araza aravuga ati ariko ati mbere y'uko nsoma mwaretse nkabanza nkababwira ijambo rimbabaje kuri ubu buki bwanyu bwacu tumunywa nkabanza nkababwira ijambo riniga ko mfite ikintu nashaka kubagezaho tumutekumbira urumva umuhungu w'umusore ucyuye inka burya baravuga ngo nta mwiza nko gucyuriye tumutega yombi atuga ati nubwo mushaka konsoma kuri buriya buki ariko nashaka kubagezaho icyifuzo cy'uko maze kuba ndi umusore usohetse uhamye nashaka kubagezaho icyifuzo cy'uko nshaka gutera ikirenge mu cyanya nkaba umugabo nanjye nkaba nkamwe nuko ndabwira abantu tuba turi kumwe mbwira data na mukuru wanjye burede nyamuneka nimureke twumvise ibyo umwana wacu avuze uyu muhungu wacu ibyo avuze bati turabyumvise none se ko mubyumvise tubikorewe iki bati twe twabikorewe iki ko ari utubwira niko turamaze niko dushiye ati dushime imana ubwo twamwitse tumwita dushime rwina amagambo dushime imana ati ko ibyo batari nk'ibya kera wa mugabo we wa musore ubu urashaka gushinga urugo ufite uwo muzarushingana aratubwira ati rero ababyeyi banjye mwe narabengutse tutikagira inkuru wabengutse ndetse tugira ngo nibya bindi by'ubu byateye tuti wabengutse nde ntabwo nabengutse umukobwa nabengutse umuryango shati tuno nuhuro umuco mwiza uri umuntu wacyari mu muco wacu uragendera mu muco mwiza nuko ati nabengutse rero umuryango wo kwa Byingoma na Nyabyenda ndahindukira mukora mu ntoki nuri umugabo ushaka wagiye natwe aho twari dusanzwe tujya wagiye mu muryango udukunda wagiye aho dukunda natwe
turamushimira turamubwira tuti noneho ukize kugwa no kuvunika aho hantu babengutswe natwe tubana y'abagenzi dusanzwe duhana inka soma ku nzoga kubuki maze wicare utuze asoma ubuki aracurura ni umusore rero abasore bacu ntago baba mu bakunda inzoga cyane yisubirira mu nka ajya mu nka ajya kureba uko inyana zi abandi bazi bava n'inyana kuri za nyina yugarira inka nuko turamubwira ati ariko aho ngaho humura jya mutuze usinzire rwose tuze ejo cyangwa ejo muri tuzajyayo nibwo abonye tuza gusabirimba none rero ntatinze mu magambo yagutunga ubyaye yakubyara wabyaje inka navuye iwacu mu muryango twavuye iwacu dusenze uhoraho atugimbira natwereka ati mbijeje ko mugenda kandi mwagera kwa nyabyenda mukahasanga umugisha mukabonera umugisha muka umugeni muza mujya gusaba mukamubona twazindura no gusaba umugeni muri uyu muryango umugeni witwa Jeannette wo muri umuryango wanyu kwa ry'ingoma maze rumfura nzima navuye mu rugo nkwizeye naje nsenze naje nkwizeye nk'uko intumwa zizeye kristo nyakutunga ubyaye unyemerera umugeni utangoye maze uhora azagushimira nawe urakoze cyane muvandimwe Higiro kimwe cyo nuko ushobora kuba Jeannette ntawe tugira muri uyu muryango ahubwo namwitiranyije na mukuru we ni Jeanne okay namwitiranyije na mukuru we urumva ga ni umuntu nabyumvise uvuga rimwe nkumva kabiri ikindi tubwiye kuvuye mu muryango wa Philibert Buregeya wo Philibert Buregeya se mwagendanye Philibert Buregeya Philibert Buregeya se yantuma kandi akanaza nari ngize ngo mwagendanye icyo gihe aza kivugira none se twazana kandi uwangu akutuye ngo hatuma mukuru nagira mwagendanye ngo nawe tuze kuganira ntabwo byakunda nta muntu utuma undi ngo banajyane acuritse ikinyarwanda avuga twajyana cyangwa akantu atanyizeye ubwo yaza bajya bavuga ngo atavuga naguwe ntago akwirwa mu ruhago ngo akwirwe mu ruhago kandi igihe ni amafaranga nk'uko babivuga ariko kandi nk'uko bivuze imiryango yombi yabanye ku gihe twabanye ku gihe cya kabiri nk'uko babivuze mwasabye irembo ryinjira inka rigasohoka umugeni iryo rembo twararibemereye ariko icyo ntarinzi ni ibijyanye n'uwo mwari uvuze witwa Jeanne kuko uwo mwari witwa Jeanne niyo nsaba arahari ikimenyetso nakabaye nzaniye umunsi yari nakizanye ubushize ikindi cyari ubuki bwo gusaba umugeni nabutuye ibindi bisigaye rero ubanza naza kuza kubisobanura mumaze kunyemerera umugeni bavandimwe Higiro ntacyo ngo abakirana baziranye berekana utunogo kandi abakiranye neza barongera icyo kimenyetso nzakikubwira twongeye ariko kandi reka tubaze umuryango kuko mpagarariye umuryango hari na ba nyirasenge kariyo tubaze nyirasenge niba uwo mwari muri uyu muryango ahari byemera kandi nzi ko ari bunyemerere reka twumve hari igihe yaguhakanira reka twumve iyo mfura yumva yamakanira murakoze umugeni turamubahaye uriya muryango ni umuryango mwiza cyane Hege Hagira Imana muvandimwe razo izina ry'umuryango umwari uramwemerewe mugeni witwa Jeanne uramwemerewe kandi nange uhagarariye umuryango
ndamukwemereye ariko tuguhaye umugeni ntago tuguhaye inkwano Franz Marero Azaro ijambo nk'iryo ntago nakwicara ngo ntuze nashimi iyo umuntu no kuva kera na mbere hose umuntu agabanye arashimira yego akiri ubuki bwo gushimira ubwo rurutse ijambo ry'uko umubyeyi anyemereye umugeni bwo gushimira ko munyemereye umugeni wemerewe umugeni umugeni nerura kare nakubwiye nti naje gusabira umuhungu wanjye umuhungu wacu witwa Jean Paul Dushimimana mwagendanye waruye ariko gomeza kumata kugenda na bantumye naza gusabira nyine mwagendanye naza gusabira umusore tukagendana ubwo yaba yaje kwisabira ntabwo twakwirwa tuzana Yitizeye twagenda nicyo akora icyo nakora Yitizeye watumye mushobora kugendana Ashwe ndubwo se naba ni gifura kandi abantu byo bazi ko nari gifura Wowe nabonye utari gifura kuko uzi gutarama Ubwo rero ahubwo icyo nakora namutumaho akabanguka akanyaruka kaza hanyuma mukamuramutsa naho kugendana nawe ntitwagendanye nibyo bwira nyarwoje umubwire ngo bamutumeho dushime aze tumuramutse cyangwa bahageze ba ni benshi n'ubundi se niba rero yahageze muri benshi natambuke muramutse mumenye bagira bugufi yawe abandi bateri ntabwo basubiye inyuma ko ntabwo yaza yiherekeje n'uyu nguyu wanduhije kare kose ujya kumbwira karuyo usore mwiza gutya yesa shimwe usore mwiza gutya ya wanyweye amata ntago nasabira umusore yego mu muryango wacu nta musore buhawe ni kimwe nibanyu imana imumugisha muryango dore nguyu urakoze cyane ubundi wikirize imisango amumenyere ibyicaro bimukwiye ubundi dukomeze tubabyeyi murakoze cyane twongere duhuze ibiganza tubashimire naba babyeyi nibe bahari babaha impundu hanyuma nyakubaha Jean Paul byose ndabona warabihawe ari amata bavuze warayanyoye ari ubuki icyo wabuze n'umunyamasengesho tambuka mu byicaro byiza twaguteguriye hanyuma ababyeyi nibaza kunyemerera kandi turaza kuza guhamagara uwo munyamasengesho nawe ahabe hanyuma abasore namwe mwakwicara ntacyo bitwaye urabizi ko nabizi ko twaradahiye twabyigisha abandi bajyaga mu irongi bagaca ibishubiko icyo ni ikibumbiro inka zizanyweramo hanyuma rero ikirere gicuba ndavuze imigende ijyana nanjye ndimuhunga rukunyu ni mwene muhinda rukunyu kandi mwene mwihikara oya twebwe twaradahiye twabyigisha abatarabikoze kuko njye nawe twaradahira urabizi bajyaga mu irongi bagaca ibishubiko bakadahira bakazihereza zikanywa zigakamwa bakazivuruganya twebwe rero twaradahiye ahubwo tuzabyigisha n'abandi icyo muzeye yarakoze nacyo twakimushimira kuko abyeretse abakiri bato kubera yuko kubera ko twigishije abasore bacu cyakira umusore wawe n'uwanjye noneho batwereke turebe ko ibyo twabigishije babitoye Jeanne nagera muri wa mwanya mwiza w'amasengesho ibisubizo bizaboneka murakoze cyane aragira ati umusore we afite ikibazo akeneye igisubizo kitwa Jeanne
bwira bumva hariya ati barebe ko Jane yaba yavuye muri twaturimo ubwo butumwa bwambwira bumva bwagezeyo bamubwire ko abashyitsi kandi abashyitsi beza bagenzwa n'urukundo baturutse mu muryango wa Buridi ya Philibert baje bayobowe na Higiro batubwira ko muri uwo muryango wa Buridiya bafite umusore wagukunze witwa Jean Paul Nshimiyimana uwo musore yaragukunze ngo ntago arya ntago anywa kugeza igihe azakubona umusore wawe umuzi umusore uramuzi aho gukunze mu rwego rw'isi arambwengara rwose rero baje hano muri umuryango wacu baje kugusaba kandi twagutanze twagukosheje baradukwera impano twazishimye twazakiriye umuryango wose wagutanze ariko nubwo twagutanze turagukunda ariko kandi niko nabaje gusenga bagiye rero ukomere kandi aho ugiye ni heza maze uzagende ubabyarire abana natwe tubyarire abuzukuru tuzakomeza kugukurikirana kuko uba hafi mwana wacu muvandimwe rero Higiro dore nguyu Jane uyu Jane ngaho muramutse ariko ntumuhobere urabizi ko bivuze ko nta mukwe urabizi ko atarakwitahobera mukasanga muramutse ariko ntumuhobere ubundi dore nguyu nk'uko wabibwiye ibyawe byarangiye byihorere gihorere musaragira uko abigenza ubundi nagira ngo mukwereke ubundi igihe nikigera ubundi birwaneho MC ni we uza kumwangira murakoze cyane babyeyi nk'uko mubibona rero Jean Paul yagereza ko yageze ku ndunduro y'ibisubizo byiwe Jean rero ari kumwe na musaza w'umubyeyi wahoze ubibona kare ariko ndabona Jean Paul hari urwandiko amwandikiye ati inyuma handitse ati rekura Jane igihe nanesha ngaye kuko ibirimo imbere nicyo ntabonye ariko rekura Jane ndayibonye Jean Paul rero niba ari indamukanyo gusa ntabwo mbizi ndabona bimeze nk'ibyo byo kwa Mariya Imani iratuzi izina mazina yacu
yacu itarabaho n'umwe. Haleluya. Tubuka yaraduteruye. Itubonamo ijambo rizima. Iratuzi. Ituzi neza. Oya se kandi ja. Oya. Japo. Jadari marashimwe mugiye. Japo ati aricyo neretswe. Yego Japo. Nashimwe no munezero mwishi ku ijato. Ushimira mubyeyi wa mubyare Jean Paul ati munyemerere mugirire bwangu mubereze impano nziza nateguriye mubyeyi wanjye mabukwe akira impano nziza nateguriye kuri uyu munsi ushimira uburyo wa imiryango yombi nzakomeza kukubaha nzakomeza kugukunda mubyeyi wanjye iyi ni impano yo gushimira ntabwo yari amarira y'umubabaro nari ibyishimo shima Imana gushimira ku byiza byose yakoreye igukoresheje cyangwa se izakomeza no kugukoresha Imana idakiranirwa mu bibagirwa imirimo iguha umugisha mubyeyi nawe ati mukobwa wanjye w'amahoro Imana ayakiriye Jean Paul nawe yahawe umurimo ukomeye murakoze cyane Jean ati rero nashimiraga abo babyeyi bakoze umurimo ukomeye n'uyu munsi ariko uburere mfite nzakomeza kugira mfite ababyeyi Jadati urumirire umuryango wa Didas kandi na wanjye mubwirire ko nibutse ineza y'iminsi yose twabanye mwagiriye hanyuma iyo ni impano abashyikirije yo kubashimira nimuyakire murakoze cyane ndatekereza ko umwanya w'impano twari tuwusoje turashimira Imana ko iki gitabo nacyo gitambutse Imana nyir'imbaraga Sinto
Nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imvura iragwa, imivira atemba, muyagura huha, byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare. Amen. Nongeye gushimira mwebwe mwese mwaje hano, ariko nk'uko dusanzwe tubigira ndagira ngo nongere mbaze abakristo, ndagira ngo nsabe Jean Paul ndetse n'umushuti we n'umukunzi we Jean bahaguruke icyubahiro cyabo bibiravanga ubukwe bwubahwe na bose kandi twabyubahirije. Mwongere murambura ikiganza niba mwana bikoze ntahari nta kibazo, mwongere mudusuhuze. Namwe rero mubikirizemo komera Imana amashyi. Hanyuma rero aba n'abana b'imurambi, nagira ngo mbasabe abanyetorero b'imurambi bari hano, ese uyu muhango wo gusezeranya aba bana ntitwawukomeza hari icyo bitwaye? Mubihamishe ibiganza. Imana ibahe umugisha. Nimwicare rero mbaze n'ababyeyi babo. Ndabaza uhagarariye Jeanne ahaguruke, ibyo ari butubwire turasanga na Jean Paul ari kimwe. Umubyeyi uhagarariye Jeanne nahaguruke, ahaguruke. Yego, Imana iguhe umugisha. Ubwo rero uwabikoze ni umuryango wa Jean Paul. Imana ishimwe. Turakomeje. Mu by'ukuri ibi bintu dukora byo gusezeranya, abantu benshi babyita umuhango, bakavuga ngo ni imihango, ngo umuhango wo gusezerana mu rusengero, ariko bigira imbaraga mu kubaka kubera ko bikorwa mu mutongero w'ijambo ry'Imana. Jean Paul, kubaka ni inzira ijya kumera nk'uko umuntu atangira gukizwa. Iyo utangiye gukizwa ukagira n'umugisha ukuzura n'umwuka wera, ibintu byose ubona ari barabara. Inzira mu Giswahili bita ngo ni intambara, haba ari ahantu hareshya, ariko inzira ntabwo ijya ihora ireshya, igira igihe imanuka, igira igihe izamuka. Ubwo rero kukubwira Jeanne kumukunda akakubwira ngo yego, icya mbere kuri wowe byaratinze cyangwa se ntiwabivuze. Mushobora kubana muri korali, mushobora kubana mu rusengero, mushobora no guturana ariko utazi ko muzashaka. Igihe kikagera rero cyagiye Imana yateguye, wowe wumva ko ugiye gushaka, ukaza gusanga umuntu uzakubera umudamu cyangwa umufasha Jeanne, wabimubwira ukagira umugisha ntagucishe hirya no hino ngo agiye kubisengera, akemera ugahita wumva uranezerewe. Iyo ni inzira utangiye imwe yo gukundana, yo kubona umuntu ukunda ubwira utuntu twose. Iyo yarabaye hariho za pake, hariho za ki, mwaraye muvuga ibyo birabareba, mwari mu mupanga iby'ubukwe. Icyo gihe iyo kiciyeho haza ikindi cyo kubivuga.
wahura n'abantu muri sose ahantu barizwa kabuti mfite umuntu w'inshuti yanjye batise ninde ni Jane ugatangira kubizimura byarahoza ari ibintu by'abantu babiri ariko kuko atari amatiku ntago byitwa amazimu wumva ari fiere kuvuga ko Jane ari inshuti yanjye nawe agatangira kubibwira abantu iyo ni inzira ishimisha iba ni na nziza kugiye cyacu ntago amatelefone yari bwabeho twandikaga n'utwandiko tukamara igihe mu nzira kakazana umugese nduzi ko ari umugese kuko kajyagaho ivumbi warakajyanye ari umweru kakageraho kakabikigina iyo nzira nayo iterambere ryarabehoreheje mwebwe mwakoreshaga amatelefone mukagura pack iza Airtel na Tigo mukarara muvuga telefone zigashyuha mugacomeka nuko niba mwarabikoze mwarakoze igihe rero cyo mwarakirenze muza kugera mu gihe cyo murenge murasezerana gitifu akubwira ko wari umugore wawe kandi biriya yakubwiye ntago yakubeshye mu mategeko ya leta y'u Rwanda biremewe ko Jane yari umugore wawe wa kane w'icyashize niba ariho mwasezeranye cyangwa se niba ari kuwa byari burya yahisaho umugore wawe mu mategeko ariko niwe yahise umujyana mu rugo ndibuka nsezerana abadusezeranyije icyo gihe bari ababurugumestri burugumestri arabwira madamu ati rero ntabwo nshaka urusaku ariko mumbabarire mumfashe kandi ni mwebwe ngiye kuzaho nimwe mufite ibibazo bara nta bibazo mwe mu mazi iminsi mushatse nimwe mufitanye ibibazo noneho madamu baramubwira ati nituva ngaha rero muhite mujyana nk'umugabo n'umugore atoya ntago mu abakristo ntago ibyo babyemeye arongera asoma amategeko ubundi bushyashya arongera anamusomera ndamwongorera ndamubwira nti uwemere ko tugenda ariko ntawe turi bujye nugumye kubyanga aragumye gusoma arasoma noneho hageze ati uremera kujyana n'umugabo wawe Karisita ati muhite mugenda kubera umugabo yego ariko ntawe twagiye twahise tuvayo baratugaburira iwabo ngaruka i Kigali ni mu Ruhango ndindiriye ko uyu munsi uzagera abakuru bakantongera pasiteri Mutwa niwe wansezeranyije akarambura ibiganza n'abandi bapasitoru bakambwira amagambo nk'ayo ngiye kukubwira nari gusoma mu itangiriro si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufashe ibyo urabizi amako yose watashye iryo jambo barari gusomera ntaryo nshaka kugusomera iryo ngusomera ni iri ngiri Jean Paul niba warakijijwe amahoro yo mu rugo 89% azanwa n'umugabo niyo mpamvu ari wowe ndibubwira ibintu byinshi uriye ndamubwira ibintu byo kugukunda no kugufata neza no kukugandukira akira kuganduka ndi bumusobanura icyo bisobanura ni ugukorera umuntu icyo ugomba kumukorera atakigusaba nibyo bita kuganduka gukunda ni ukuvuga ugashyira no mu bikorwa tugira abagabo bigiza barakare akajya mu muzi akaza yikoreye ibitenge urebe harakuburira hari ibintu mashyize ntashobora kuvuga ati sheri nakuzaniye impano wa musore we shaho ngiye kukubwira aho igihe kigeze turi muri 2024 ibyo byararangiye n'ibyabarujurama n'ibyabarujurama bo bakundishaga ibikorwa we araza agashyira ibintu aho mukecuru yabibona akajya mu mwuka uw'iki gihe ni ukumubwira kandika message kohereza n'utuntuze twatundi twa tumeze dutya utumeze gutya nutabikora mwakazika ngo urujurama nango yarabitanye dufite ikibazo mu gihugu cy'u Rwanda urebye muri ministeri y'ubucamanza ukareba muri ministeri y'umuryango ikintu bita divorce cyari ku byishuro nyinshi ku buryo muri 2014 ubu turi muri 2022 muri 2019 byari 8000 ngira ngo ingo 8000 niba ari na 400 nenda nabyanditse aha zatandukanye kandi zivuye ku 1000 mu mwaka washize tekereze ubwo bwikubi kubera iki ibintu by'iki gihe byose nibi.com yego nibyo hajemo n'uburenganzira yego nibwo ariko hari akantu ngiye kukubwira kuko waciye mu rusengero utaciye kwa gitifu ngo uhite ugende ubakira ku rutare urutare ni Yesu ubakira ku ndangagaciro za Gikristo nibwo uzashobora Jane nutabikora nushaka kuzahaha ibya mirenge abantu batandukana benshi bafite imitungo itabarika bafite imitungo bafite amamodoka bafite amasambu bafite amasambu
bafite ibintu nibo bari mu nkiko bavuga ngo dutandukane nakiriye umuryango nyiyobora mu nyakabanga umuryango utari n'uwo muri ADP umugore akavuga ati rishapu igende ese murapfite nangurira imodoka amena miliyoni 50 nishingira iduka nakira umugabo umugabo ntiwafashije uyu mugore ko ufite amafaranga akagira ati yanyibye miliyoni 45 azishyira mu pine y'imodoka inyuma ya reserve agendanye n'umushoferi we umushoferi azikuramo ati ndahomba ati gose kuba tukiri kumwe ahubwo si uko ntihanga ngeraho ndagira si umugore we wiba miliyoni 40 Jeanne nunamenya na password kandi ntukajye umuhisha password yawe umubare w'ibanga wo ku mafaranga niwo mvuga wo kuri momo ajya wumenya nawe ajya wumenya mubihishanira icyo ariko akumushyiramo imibare muhisha ibyo bintu muhisha nibi ariko ubu wahisha ko maze imyaka 24 nzayimara nine ejo bundi kwa gatatu wahisha mu mwaka wa mbere ugahisha uwa kabiri mukagira abasore nk'abo dufite uhisha umubare w'ibanga umuntu mwabyaranye muryamana mu buriri bumwe ntabwo bishoboka mujye muvuga ibintu mu bitatu sindi bubatongere ku by'imiryango barabigishije imiryango nayo yaho mukomoka cyo kubabera ikibazo uyu niwe karako mu mara yawe urabyumva Jean Paul nyoko niba unamufite byararangiye yarakubyaye byararangiye dore nyoko n'uyu igihe kiza kiragera mu gasa n'icyuya cyo mu kwaha kikanuka nk'iki warubizwe kubera igihe mumaranye mugeraho mu gasa uyu niyoko rero funga uyumushyire ariko mama ni mama nyine na papa ni papa dore dore nicyo gituma azasiga se na nyina akabana n'umugore cyangwa n'umugabo akaramata bombi bakaba umubiri umwe Yesu ni injijuki ni umuntu uzi ubwenge cyane yaciye umugani w'iyi nzu inzu baba bavuga ntabwo ari zitwubaka inzu baba bavuga harimo n'uru rugo rwanyu erega uru ni urugo hataraza hano muri butahe uru ni urugo uyu munsi wa none tumaze kubasezeranya hakagira impamvu ituma mudataha hari uri umugabo aho muzajya hose ndabasaba rero ngo mwubakire ku ndangagaciro za gikristo mwubahane iby'abantu byo b'inshuti ngo bazabateranya ngo ibyo byo muzabigiye mwekagira umuntu ugira ikibazo mu rugo ngo byavuye ku nshuti mwaziretse se mujya gukundana se zari ziha kabone n'abana n'abana mwabyaye n'abana mwabyaye ujye ugenda ugurira indazi ujye ubagurira amandazi uriya umugurire cyatunoze sambusa irimo inyama ubishyire ukubiri abana ubaha amandazi cyangwa tudose uriya umuhe sambusa kandi nujya kubikora ukigera mu rugo abana baje biruka ngo ubanagire amandazi we umubwire uti ngwino ujye mu cyumba umuhe sambusa kuko mujya kumenyana ntibari bahari kubera icyo ushaka kugira ngo abana banjye ubarutishe uwababyaye ubarutishe uwo wakunze bataraza nta mafaranga ufite ngo ugende ugure byinshi ku birundi ufite dukeya utwo dukeya rero gurira umugore abana baha amabombo nyuma iriya bajye kubaha imvange zirahari ariko uyu nguyu arya agasambusa urimo urabiseka ibyo ni byo bizakubakira bameze nk'abana bato bahora bameze nk'abana ni ukubatetesha ejo bundi nasomye akantu kuri ntuze kuri sitati z'abantu bandika noneho aravuga ngo nuburira umugore wawe ngo nuburira umugore wawe umwanya ngo abandi bazawumuha ngo uzabaze Adamu ngo yamusize ngo amasegonda ngo iminota niba ari 5 ngo asanga Satani yamujyanye kuri ranchi mpita ntekereza Satani yajyanye Eva kuri ranche gute nibuka ko ari we wagiye kumwereka cya giti nibuka ko ari we wamubwiye ati ryaho ni ibisanzwe ati Imana rega yarababeshye ni ukugira ngo gusa mutamera nka Yota ntacyo bitwaye ati reka yaratubwiye ngo nitwupfa tuzaba oya yarababeshye ntimuzapfa mu minota mikeya buriya ubushakashatsi ari ry'abantu bashaka gushakashaka ngo barebe aho Adamu yarari ariko muri kondisiyo zibanza mu magambo Imana yaramubwiye yamuhaye ingobyi kugira ngo ayikorere yaratarabukaga rero
nkuko nawe uzataramo ariko uzajye kukiraka nubona uko zisaha cyangwa imwe ufate telefone ujye nushake bari gatorosha ujye hirya uvuga uti sheri wiriwe ndi kukiraka bimeze neza ukohereze n'amafaranga 10 ibyo bizakubakira aravuga ngo bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye aryishyire rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo ahubwo ngo ribe ryera iryera ridafite inenge abagore kuri 22 bagore mugandukire abagabo banyu nkuko mugandukira umwami wacu kuko umugabo ari umutwe w'umugore umugore we kuko Kristo ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we ni nawe mukiza waryo amen urumva uyu ni Pawulo bibiliya muri teoloji berekana ko Pawulo atashatse ariko hari izindi aho akirijwe yigira mu ivugabutumwa ariko mu matorero yagendagamo aza gusanga ari byiza ko agira impuguro z'abantu bubatse kugira ngo bijye bibafasha yandika aya magambo abwirijwe n'umwuka we aravuga ngo bagabo mukunde abagore banyu nkuko Kristo yakunze ito akaryitanye buriya reka nkubwire dufite abagabo hano bakunda abagore babo bakabahahira bakagira gute ariko ijambo kwitangira ntibazi icyo risobanura kwitanga kugeza ubwo upfa uziko Yesu yitangiye itorero akajya ku musaraba none bibiri avanga umugabo ukunda umugore unamwitangira hari abatazi rero icyo kwitanga bisobanura abagabo benshi bagira umutima uhagaze kubera kuba umutwe w'urugo ushakashaka noneho yagira icyo abona agashaka ko icyo yabonye umugore amenya ko yakibonye arushye kandi Yesu iyo aza kuza ashaka ko tuzamenya agaciro k'ibyo akora ntiyari kuducungura kuko abo yaje agana nibo bamwishe nibo bamugiriye nabi n'abo yakizaga nibo bashaka kumwica ibitangaza akoze bati nibeze burakorana n'abadayimoni wowe rero urakoze nibyo ariko urashaka ko umugore wabimenya ko n'amafaranga mufite wayaruhiye n'inzu mwubatse wabanje kuruha n'ideni rya banki ku rujya kuruhije oya umugore iyo ntuze ntago ayifite iyo kapasite umujyanamo n'imitekerereze siyo wowe ugomba kumukunda ukanamwitangira ku buryo wajya nimageragere ku hari umugabo bigeze gufunga umugore we yacitse yigira i Buganda ndamubwira wanyuranyije n'ijambo rye yagurishije inzu ya banki baje kubafata arahunga bafata umugore barinda ubwo bamujyana amageragere amaramo imyaka 5 umugabo yarahunze bene abo bagabo batera umwaka umuryango kuko ijambo ryavuze ngo ugomba gukunda umugore kugeza ku rwego rwo kumwitangira kabwira usubira mu rugo jyewe ngiye amageragere Imana izakurinda niba rero udafite ntuze yo gufata no ku butunzi ufite ngo umuhe n'utwo wahishe ugomba kumuha ukamuha n'utwo wahishe burya n'ubwo watuhishe niwe wahishiraga kuko bibiliya ivuga ngo ni ukugeraho umwitangire ariko hari abayabika bakabati n'ubwo yajya mu bitaro inzu yanjye sinayikora umugore afite ikibazo ikintu akaraka nimushaka uyigurishe ariko abeho isezerano ufite ni ryo kumwitangira kumukunda inshingano zawe ni ukugaburira umugore kandi ukamugaburira ibintu byiza kandi ukajya utega amatwi utuntu yifuza abagore hari igihe avuga naciye kwa runaka numva isombe yahumuye yego naho ubwo arimo araca amarenga ko isombe idaheruka mu rugo hiruka nkugura ikinono ziniya uze ukizanye utega agahene nise ushaka umudamu arasa ziniya ayigusekurishirize uze uyizanye umubwire uti turi ibintu nakoze uyu munsi va yurebe
ashobora kukubwira ati bagushiriyemo mapinali make yandiki ukavuga uti ubutaha nzajya ngutuma ariko wamweretse ko wamumaza agahinda ko guhumurirwa n'ibintu byahari ugomba kumugaburira ukitanga ugakora ibiraka ugacunga amagorofani urumva ukikorera ibiti ariko ukamugaburira ibyo ni by'umugabo kora ibiraka tugira n'abagabo b'abafutsonga rero b'abakristo bimunanira agahita ajya mu byumba cyumba cy'inyarugenge cyo kumuhima ku wa mbere icyahe ugasanga ari mu byumba mumara imana icyubahiro ari n'ugeze gushima ngo afite abana icyenda ngo amandazi barya sinzi aho ava ngo ariko imana irabikora ubwo ukavuga ibyo bintu mu rusengero ngo ntuzaho amandazi abana barya ava abantu bagakoma amashyi ngo imana yarakwaga ari byo uri umugabo ugomba kwitangira urugo kuki wavuga ngo abana bari ibintu utazi wowe n'umugore akugaburiye inshuro eshatu utazana kuri ibiryo jya utabara uducara ahangaha ejo ko watetse inyama byagenze bye wazivanye he kuko wowe inshingano zawe ni ukugaburira urugo nusanga rero hari umuntu uri hariya urimo guterera inkunga urugo uzamenye ko rwamaze kugera ku musenyi byarangiye gatatu ngiye ku mudamu abagabo ntabwo tugora dukunda keya ariko yo mwibanga yaba indi bita kuganduka kunkorera ikintu ntakubwiye kandi ibyo abagore murabishobora ibyo ngibyo murabishobora Jeanne ndakwinginze uyu mugabo urabona afite inzobe niba ari ibi bitara byayimuhaye simbizi ashobora kuba yisanganywe mukebuke neza azagera igihe agira inzobe yaka noneho kera twari tuzi ko umuntu ashaka akarya akabyibuha nyine bakabu ubu ntibikigezweho kubyibuha ntabwo bigezweho mugaburire neza mushyiremo nimureba nabi indwara zirabavunira umubiri mugaburire neza agira gute ariko mugandukire mu bintu byose ni ukumwuba iyo usomye bibiliya icyubahiro ni icy'imana nimwongere muyigihe kandi ariko iyo bivuye kuri ku mana na yesu n'umwuka wera bihita biza ku mugabo buriya niyo mpamvu ubona ibintu bavuga ngo dushyire ku murongo ngo iringaniza niba niringaniza se babyita ngo iki uburinganire none ugasanga hari inshe zimwe bimera nabi ni uko umugabo aba yumva bamukoreye ku cyubahiro kandi ntabwo abishaka niko bimera uricara umugore akotsa umukozi akotsa ikigori urumva umugore akakikuzanira ku gapurato ugashaka kujya mu mwuka kubera ko urakabona kukagora umugore akuzaniye ku gapurato ukavuga uti mana ese burya aranzirikana kweri gutya nibwo rero bwa bufaranga wahise mu ikofi uhita ubuvanamo nimujye kugura inshyushyu tumwe n'icyayi kubera iki yagutarashije kugera mu mutima gerageza ibibazo ni bakeye ubundi hari igihe twabaga twuzuye urusengero turi nk'igihumbi kirenga ariko mu kanya baragutwikurura baguherekeze bakugeze mu rugo basenge bagende bose usigarane na Jeanne nibwo rero uri butangiye n'urugendo rwo kuba umugabo guhera ejo mu bintu mwakoze uzumva hari umuntu uhamagaye ngewe rero nijye wazanye agato ariko hari amafaranga mwasigayemo udeje watangiye inshingano bihita bitangirira aho ngaho umukozi bazanye ngo nta situruwaya ngo nta kibaza n'ibintu ibyo bintu rero bihita bitangira ubu rero ugiye kubirahirira utazabica hirya no hino kandi Imana izagukomeza tora ako gapapuro naguhaye kandi uhaguruke uhagurutse na Jeanne mwese muhagurutse ko mbona utamwegera bite utamuhagurutsa bite bya mbere y'Imana ishobora byose iza umutima wawe imbere y'itorero ryayo ndakubaza wowe Jean Paul ko wemera kubana n'uyu Jeanne ngo akubere umugore mushyingiranywe mu itorero uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana haba mu munezero cyangwa mu mubabaro mubyaye cyangwa mutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago cyangwa mu makuba ntuzifuza abandi bagore
uzakomeza kuba umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Muzabana karamata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Urazamura ikiganza cy'iburyo umbwire niba ubyemeye. Yego ndabyemeye. Ukomere Imana amashyi. Hanyuma rero igikurikiraho nawe nagufashe Jeanne uko nturi bufate mikrofone ngo nagire. Oya Jeanne ngo rureke mufashe mikrofone afate nawe urupapuro azamura ikiganza cy'uburyo. Yimuhereze rero mwegereze asome ari kuvuga. Yimwegereze oya mwegereza Jean Paul. No. Njyewe Dushimimana Jean Paul nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana n'uyu niyo nsaba Jeanne ngo ambere umugore dushyingiranywe mu itorero. Nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana, nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Sinzifuza abandi bagore, nzakomeza kuba umwizerwa nateshutse mu nshingano zanjye. Tuzabana karamata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Imana izabifashamo. Amashyi menshi. Karambike hasi hanyuma nibarize Jeanne. Jeanne ndakubaza mbere y'uko usubiza, urazamura ikiganza cy'ibu. Oya ko sindakamutuma ko ukihore. Urazamura ikiganza cy'iburyo imbere y'Imana ishobora byose, iza umutima wawe imbere y'itorero ryayo. Ndakubaza wowe Jeanne ko wemeye kujyana Jean Paul ngo akubere umugabo mushyingiranywe mu itorero, uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu munezero cyangwa mu mubabaro, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu makuba, ntuzifuza abandi bagabo. Uzakomeza kuba umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Urazamura ikiganza cy'iburyo ubone kunsubiza. Ndabyemeye. Mukomere Imana amashyi. Hanyuma rero iyo Jean Paul iyo mikorofone yishyire hasi, ubanze umutwikurure asome adatwikiriye. Ni munterere rero kagakoraze kuryoshya ibirori arimo aratwi. Umutwikurure barabikubwiye uko babigenza ko iyo ntuze bayigira. Niba utarakoze repetisiyo n'akazi ze ko mudatera gukora Chantal ari ibi bintu ni byiza, nta wabigaya n'uwabigaya yabaye inyuma ako nako kabana. Ni komere Imana amashyi tuyishime rwose. Imana ihabwe icyubahiro. Ngaho rero Jeanne hagarara neza udusomere urwo rwandiko naguhaye. Nagufashe uzamure ikiganza cy'iburyo hanyuma usome. Ariko Jeanne menya yarakomeje amasengesho, uzi ko atazi ko yasubijwe, yarakomeje guseka ariko kayihura niwe wabigize mu ruhare. Ubu yamubwiye ati komeza usenge ubukwe. Zamura ikiganza cy'iburyo hanyuma usome. Yego. Yewe niyo nsaba Jeanne, nsezeranye ndi imbere y'Imana. Tuzamurira ijwi. Yewe niyo nsaba Jeanne, nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye
kujyana n'uyu dushima Imana Jean Paul ngo ambere umugabo dushingiranywe mu itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye tubyaye cyangwa tutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago cyangwa mu munezero sinzifuza abandi bagabo nzakomeza kuba umwizerwa nateshutse ku nshingano zanjye tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse Imana izabifasha aha mwongere mukomere Imana amashyi karambika hasi bukana aha noneho rero pare shakira za meta rero mubanze mukarabe sanitizer hanyuma wamere za meta hari amagambo aho ngaho muri busome ariko zimanire nyine yego baba basizarizo nuwe na nyirayi umuntu wese arafatiye ubwo mubiziranyeho nyameta meta rero ugereranyije na bibiri y'ukwivuga ivuga mu buryo bwinshi meta yambikwa uwari warabuze kandi nkuko nabikubwiye kare Jean buriya ntiwaruzi ko ari we uzaba umugore wawe ubu rero uyimwambitse nk'uwo wari warabuze ukaba umubonye ikindi sobanura nuko ari urukundo rudashira kubera ko itagiraho ifatanyirije sobanura urukundo rudashira uzakunda Jean nawe Jean uzakunda Jean Paul ndagira ngo rero wowe uramubanza kumwambika hari amagambo ari aho ngaho ushobora gusoma ariko ukurikije uko igihe tugezemo dushobora kureka kwivugira imitoma ushaka uri bubwire Jean nabonye usoma neza nk'umuntu waba warasomye n'utundi tuntu dutandukanye reba hantu waba warakuye udutoma dukeya utumubwire umwambika impeta nta kindi ubwo se mwasezeranye igisigaye ni ukumwambika impeta nta mitoma se ufite yo kumubwira Jean naguhe ukuboko kw'ibumoso niko bambikamo impeta ku rutoki rwa kabiri uvuye ku rw'agahera Jeanne ntugire ikibazo ndagukunda vuga cyane mana we Japoro yamwongoreye twa tuzi ko tubyumva akantu numvise ni ntugire ikibazo urumva ariko dukomere Imana amashyi tuyishimire none se reka Jean nawe amwambike Jean ko numvise avuga gahoro ubona aravuga ibiki cyatuma wasome Jean ko avuga gahoro reka twumve ariko ushobora kuba afite imitoma ntawame ari mu mwuka buriya wasanga hari icyo umwuka yamubwira nshyire mu gituza cyawe nabivuze mbe ikimenyetso mbe no ku kuboko kwawe kuko urukundo rukomeye nk'urupfu ushyire mu gituza cyawe ikimenyetso mbe no ku kuboko kwawe kuko urukundo rukomeye nk'urupfu ushyire mu gituza cyawe Jean Paul
mbe kimenyetso mbe no kukuboko kwawe kukurukundo rukomeye urukundo rubabarira byose ruki hanganira byose zamporo wenda gukunda kugeza yesagarutse shire mu gitutsa cyawe mbe ikimenyetso Nimukomeze mukomere imana amashiye. Aha. Yewe. Bikorwa byanjye nabikoze ibindi. Ibibintu ni byiza Ibibintu ni byiza Amashi menshi kwa Yesu. Aha. Reka twongere. Reka dukomeze. Kugira ngo gahunda zigende neza. Itorero ryacu rya Pentecote rifite impano ritegura seretifika yo gushyingirwa kandi nziza cyane iba mu rwibutso rukomeye. Nagira ngo abana bacu bayakire. Kugira ngo natwe
imbere y'Imana ishobora byose imbere y'itorero ryayo yewe Pasiteri Rubazinda Kariste ubwo ububasha amahuga n'Imana n'itorero rya Pentecote mu Rwanda ndemeza ko uyu munsi Jean Paul ari umugabo wa Jeanne Jeanne akaba umugore wa Jean Paul nuko cy'Imana yafatanije ntakagire igitandukanye mu izina rya Yesu Kristo amen. Nagira ngo rero nkuko nzi umuhango ugenda dushakire giturisho batere intambwe ariko turabanza kubasengera abadiyakoni begezeyo aya mameza bapfukame hanyuma baze kutuzanira n'icyo giturisho barahagarara hariya tubatwerere amafaranga dushyiramo cyangwa ituro dushyiramo n'iryo kubashyigikira ntabwo ari rya mu itorero ryacu rero turabikora. Nagira ngo rero itorero muhaguruke mwese ababyeyi imiryango n'inshuti hanyuma abapastori basabe baze hano mushumba Rujurama atuyobore mu isengesho namwe ndabasaba ngo mupfukame mwese muhaguruke. Mana turagushimiye izina rya Yesu Kristo umukiza wacu bagize neza guhuza aba bombi kugira ngo babe umwe urabigushimiye ni wowe ukora ibyo kandi ukabikomeza turagushimiye Yesu wagize neza tubasaba uyu mugisha wawe mukomeze kubana nabo iminsi yose yo kubaho kwabo mu buzima bwabo ubahe umugisha Mana Jean Paul umuhe umugisha Jeanne umuhe umugisha Yesu barindire hariya bagiye gutura urabahuje babaye umwe babaye umubiri umwe mu izina rya Yesu Kristo umwami ukomeze urukundo rwabo rukomezwe nawe abari wowe ubakira inzu Yesu ubarinde amahane ashobora kwica imibanire ahubwo bakoresha ubwabo wenyine ni wowe Mana twiringiye ubahe gukundana Yesu nkuko nawe wadukunze nkuko wakunze itorero ureke Jean Paul ariko akunda umugore we ureke umugore we ariko agandukira umugabo we turabasengeye mwami ubahe umugisha ubahe kubyara baheke mwami uhe umugisha imbuto zo mu nda yabo ubahire mu mirimo yabo yose bakora icyo bazakora cyose bakerekeje ibiganza gihabwe umugisha nawe ubahe amahoro n'umutekano aho bagiye gutura muri karitsiye babere abo baturanye umugisha nabo babere umugisha mwami babere abo baturanye ibyishimo nabo babere ibyishimo ubakomereze mu ijambo ryawe ariho bubaka kuko ijambo ryawe ryababwiye urufatiro ni wowe Yesu kwiye kubaka igihugu ukarukomeza urakoze ko witeguye gukora ibirenze ibyo tugusaba tubyambaje Imana mu izina ry'umukiza wacu Yesu amen. Uji nyuma ijambo ryawe iryo wasezeranye Yesu no kubikora Yesu uzabikora uji nyuma ijambo ryawe iryo wasezeranye Yesu no kubikora Yesu uzabikora Yesu we uri ndirimbo yanjye numva unyuzuye Yesu we uri ndirimbo yanjye numva unyuzuye Yesu we uri ndirimbo yanjye Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mwanzi ibihe n'amasaha. Amasaha pe. Muryango wanje turashimira Imana kuri uyu munsi mwiza wa Jeanne na Jean Paul abana bacu tubifurije
mugisha w'Imana ku byo twagennye kuza kubaha isembore imbere y'abantu ari ku muryango ufite impano wabateguriye by'umwihariko tuzayibashyikiriza muri abana bacu twifuza kububakira kandi twifuriza ubuzima bwiza kuko namwe mwaduhesheje ishema imbere y'imiryango n'imbere y'itorero twifurije umugisha w'Imana Imana ibahe umugisha amashimeshe amen mana sirimwe kandi sikabiri nabonye neza yawe mana sirimwe kandi sikabiri nabonye neza yawe Mama Mugisha ntacyo bitwaye kuvuga mama Mugisha cyangwa madam pastoro ati reka mvire hano rimwe nanjye Marine mushyikiriza impano kuko ni umubyeyi wahagaze mu kimbo kandi cyanjye arahari Marine wipfuka mu maso rambura amaso bakurebe hanyuma uwo mubyeyi agushimire ntabwo ari rimwe si kabiri ineza y'Imana wagiye uyibona hanyuma barimo baramukanya banishimye dutumira bo umuryango wa Jean Paul batambuke Marene agira ibyishimo bidasanzwe ntacyo bitwaye ni mu mwihorere barakoze Imana ibahe umugisha yego pare yagize neza ababyeyi ndabashimira kandi Imana ibahe umugisha Marene nawe kumutegurira impano mu ruhame rw'ababyeyi n'imbere y'itorero yatubereye umubyeyi mwiza iyo mpamvu umuryango we wateguye kugira ngo umushimire Imana impa umugisha murakoze cyane reka bamushyikirize impano hanyuma ibyishimo biraza gukomeza Yesu abahe umugisha murakoze cyane papa Thierry kadusabe papa Thierry aze hano uyu muryango umuryango watubereye umuryango mwiza Imana ibahe umugisha mwinshi cyane uyu nawe abaye pare egera Marene Imana iguhe umugisha Matseri ni umugore mwiza ati ntabwo ifoto naye ifata ngenyine ntari kumwe na sheri wanjye nanje hanyuma ari mu buryo banshimiye byiza cyane hanyuma ndasaba korali Gibeon bataratambuka munyemerere nakire familia ya Didasi nayo bafite ijambo muri uyu mwanya ryo kugira icyo bavuga ku bukwe bw'abana babo cyangwa se bw'umwana wabo murakoze papa Thierry reka twakire umuryango wa Didasi batambuke tubahe umwanya ubashyikirize ya mikorofone turacunguza uburyo umwete muryango wa Didasi murakoze ndashima imana kubuka bwa Jane imana yagize neza Jane twabanye igihe kirekire ibibazo byinshi turabizi uburyo bayabayemo turabizi ariko ndashima imana ko igera igihe ikagira ibintu ishyira mu bikorwa abana b'abantu byarabananiye n'imbaraga z'umuntu byarabananiye ndashima Imana ko Imana ihaye Jane umugabo mwiza barishimye ndetse baranasa n'ukuri barasa n'ukuri ni igitangaza kuba barimo gusa ubu ngubu batarabana mba mbona bazasa kurushaho yego ndashima Imana birenze biranejeje ndashima Imana ku bw'umwana wanjye Sandra Sandra akunda Jane bitangaje yewe bitangaje kubyo hari na nomero z'umugabo wa Jane zifite ha handi yamwishyuzaga ubukwe kuva ku wa mbere kugera ku wa gatandatu akongera agatangira icyumwe aramwishyuza ubukwe Sandra arasubijwe rero ndashima Imana ko umwana wanjye abonye ubukwe bwa Sandra kandi Imana ishinga Jane yego yego ndayishimye nihabwe icyubahiro yego na Sandra nagira icyo abivugaho
ubukwe bwa Jeanne bwabaye neza kandi ndamukunda. Yo. Impore sha, impore. Mushikiriza impano nziza bamuteguriye. Hanyuma bariho babashyikiriza impano dusabe kandi na famiye Jeanne abarurirwamo mu muryango mugari wa Korali Gibione, famiye yitwa Inkingi. Jeanne akorera umurimo dushimye Imana kuri uyu munsi. Shimye Imana cyane cyane cyane. Jean Paul, ungere urebe Jeanne. Jeanne ni umwana wacu tumaranye iminsi. Muhobere, mumuhoberere cyane. Amen, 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 amen. Imana ishimwe. Amen. Amashimwe ishimwe impundu. Amashimwe ishimwe. Bagakora sirgo. Murakoze, murakoze. Areka ducunguze uburyo umwete kuko dufite ibyishimo, reka tubihine. Ntabwo byoroshye, twari kuvuga byinshi kuri Jeanne, ariko turashimira Imana mu izina rya Korali Gibione no mu izina ryanjye bwite kuri uyu munsi wa Jeanne na Jean Paul. Imana ishimwe. Ntabwo rero twabona icyo tubaha, gusa ni ukubifuriza umugisha w'Imana. Ariko hari ikimenyetso cyerekana ko tubakunze, nagira ngo bamwe muri korali baze bafate kuri iyi mpano tuyibashyikirize. Imana ibahe umugisha kandi izabahere umugisha no mu rugo rwabo. Murakoze cyane. Gibione, reka babashyikirize icyo kimenyetso. Uwo muziki rwose dutumira ab'umuryango wa Jean Paul. Icyavuze tange imana ugikurikirana imyaka ibihumbi ukagisohoza. Mwami Imana we, icyavuze ugikurikirana imyaka ibihumbi ukagisohoza. Abo muryango wa Jean Paul nibo dusigaje guha microphone, banyegere batambuke. Tambuka baguhe microphone, hanyuma n'undi muntu ku giti cye, inshuti za Jeanne na Jean Paul wateguye cyangwa wagennye kubaha impano kuri uyu munsi, nawe murarike abeyigira ayigiza hafi, hanyuma ahita atambuka tuyibaha dukomeza. Abo muryango wa Jean Paul ni karibu. Reka nsabe abavandimwe tuvukana na Jean Paul baze hano tutange impano. Babangutse bihuse. Mpamagare na mukuru wanjye wicaye hariya yegere hafi. Mbere na mbere turashima Imana yo yemeye ko umuryango ubaho ndetse tukaza gukomoka muri uwo muryango. Izina ryayo rihabwe icyubahiro. Amen. Tuvukana turi abana umunani. Imana ishimwe. Abandi ntago babashije kuboneka, nitwe twabonetse ariko natwe turabahagarariye. Yego. Urugo rwa Jean Paul rero rugiye kuba ni urwa gatandatu mu rugo iwacu. Muri za mbyaro warutubwiye umunani. Hasigaye abandi babiri, ubwo mwumva ntacyo Imana itakoze. Turashima Imana rero kubw'uyu muryango twongeye kunguka. Reka dusabe Imana izabubakire. Yego. Umurenge dukomokamo ni umurenge witwa Rugarika. Bajya kuwita izina rya Rugarika hari impamvu. Twari dufite Kigese, icyo gihe Kigese niyo wabonaga isa nk'aho ikanyakanya ku buryo bari kuyitirira iryo zina. Rugarika rero nta n'ikintu cyaheraga, nta n'ikintu cy'igitangaza cyari gihari kugira ngo bayite. Ni muri cya gihe bafataga utusegiteri bakazigira umurenge umwe. Rugarika rero yaje gukukana iryo zina kubera ibuye ryaho ry'urugarika. Niryo ryatumye bahita Rugarika. Iri buye mwomeka ku nzu murarisi. Yego. Niryo ryatumye twitwa umurenge wa Rugarika. Ibuye rero hari irindi buye abubatsi banze babonaga nta gaciro rifite. Iryo buye ni Yesu Kristo. Ndabasabira kugira ngo baryubakire. Iryo buye ritari rya Rugarika. Urugo rwabo ruzate. Turishimire, turishimire. Reka
kabisa turegereza impano ariko indi mpano nshaka kubaha ni isengesho ndashaka kubasengera reka tubanze dufata ifoto hanyuma mbasengere cha ibyo sengesho turaryakiriye ibuye ritari rya rugarika Jean Paul na Jean ni ibyo babahaye kubakiraho ndatekereza ko ifoto yarangiye dushimira Imana gabanya umuziki dushimira Imana mwami tugushimiye kugira neza kwawe gukomeye izina ryawe rihabwa icyubahiro wabanya natwe uraturinda ntago twari beza ahubwo ni kubwa impamvu hari impamvu warize Jean Paul kugira ngo abone Jean ndagusabiye kugira ngo ubane nabo mwuka w'Imana babe nabo icyumba cyabo reka ujye ubanza bari wowe ugicingura reka bajye binjiramo bagusangemo ibibazo byabo ibyishimo byabo reka bajye babikwereka ibyo nibyo nsabiye imiryango iri aha hantu nongeye kubereka kugira ngo uzahire urubyaro rwabo uzabahe abana bakura bashimwa nawe ndetse n'abantu mwuka w'Imana azayobora abana babo nabo bazabereka ibirori nk'uko tubibonye komeza ubane natwe twagushimaga ku byo wadukoreye uhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu dukomere Imana amashyi menshi cyane tuyishimira ikagishyiraho ikagikomeza igahindura amateka y'umuntu agahinduka Jeanne wo ku rusengero ashobora kuba Jeanne wo kwa Jean Paul amen Ingoma yawe niyogere ni abana babantu ya roje Haleluya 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 Yo Ndumva nishimye mu mutima wanje Era abantu bazi ngo sinkunda kuvuga ariko Jeanne ndavuga n'ukuri pe Yewe ndavuga Rero numva nishimye muri gihe numunsi nayo narategereje igihe kirekire nk'abantu nyine tukumva ko bidashoboka cyakora ngirirwa umugisha wo gutindana n'Imana mba mu byayo nayiba mu byanjye aku uyu munsi ho yabibayemo irakabye nukuri yakabije nuko nyine nta wayisanga hiri ngayibaze ngo wabikoreye iki ariko mukuri iyo abatwaye tuzi biro yayo ahiherereye hari abantu bamwe na bamwe uyu munsi bari kuyitera bayibaza ati oya twebwe watwigirijeho nkana rero ndashima Imana ko yabanye nanjye urugendo rurerure rutari runyoroheye ariko mbona ukuboko kwayo mbona imbaraga zayo Imana ibana nanjye rimwe naratekereje ndavuga ngahari wenda kereka mpamagaye umuntu nkajya mvuga arimo kugira ibyo mfatira nkagiraho mbishyira bigasakara hose gusa ikinezeza cyane cya mbere ni kimwe nuko Imana irerigakuza narayibonye kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri ndi jyenyine umuntu nkuye mu rugo nshubije nsanga aba iwacu barahunze baragenda ari mu gihugu cy'u Burundi ntago ndi butinde ngiye gusoza mba muri iki gihugu cy'u Rwanda mu buzima bugoye mu nzara ikomeye kwambara ubusa urara hanze Jean Paul ndumva ntacyo biri bugutware n'imbeho ariko ndashima Imana ko yabanye nanjye muri urwo rugendo hanyuma nagiraga abana batatu b'abakobwa babiri b'abakobwa twabanaga icyo gihe dusa nk'aho dusangiye ubuzima nyihanganira rwose ni nginge Zabera na Jeanne bagaruke hano bakibiza batambuka baza reka mvuga aka kantu kamwe twebwe iyo habaga ari mu minsi mikuru ya Noheli na Bonane twarahuraga tugasangira niba ari akawunga tukaba tuzi ngo turarya akawunga niba ari ibijumba tukaba tuzi ngo turarya ibijumba tukizihiza uwo munsi mukuru umunsi umwe twicaye twari dutuye muri aka gace bari muri aka gace k'aha hirya niho uyu nguyu yabaga uyu nawe yabaga muri iki gice cy'aha hirya njyewe nabaga hano haruguru
kwa mama Claudette ntago ndi butinde no kuri ngiye gusoza hanyuma twateraniye kuri uyu nguyu twateraniye kuri uyu Isabella turakusanya inkunga yacu cyo gihe duhaha akaboga turateka turarya hanyuma ngiye nkunda gusenga ntera urusengesho hari ibintu njya mitegeko yenja ngira ibintu mitegeko ubwo mugisha hari impano nahawe imana irambwiye ngo nguhaye kugira ibyo hitegeko kandi yo ntabihaye itegeko bimbera urubanza paka mbihaye itegeko hanyuma nanjye ntera urusengesho ngira imana ngo mana ubwo duteranye kuri uyu munsi wenda sindi buze kubuka umwaka ari uwuhe ngira imana ngo ndakwinginze hari agasuzuguro maze hari ibintu mpaye itegeko nutwemerera undi mwaka tukawusoza ntamu tutakira uyu mubare bizanezeza imitima yacu uyu nguyu rero niwe wahise avamo arashyingirwa arasezerana numva binejeje umutima wanjye kandi biranyura pe hari igihe tujya tubisubiramo no kuri telefone Imana iguhe umugisha ko wihangana hanyuma akurikiraho uyu gutuma twari dusigaye turi babiri hanyuma nabwo arashaka bose ni abadamu hanyuma uyu munsi rero nanjye murabona ko Yesu yabigenzeje neza Imana ishimwe najyaga negurira abandi bakobwa buri wa gatandatu nkabwira Imana ngo nzabikora kugeza ubwo nanjye uzangirira neza Imana ishimwe rero ndayishimiye twongere dukomere Imana amashyi